Mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri mu masaha ya mu gitondo, igitondo cy'umugisha kuri mu masaha ya nimugoroba, biraza guterwa n'uko ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi mu gitondo cyo ku itariki zigera kuri 28 z'ukwa gatanu 2025. Birumvikana rero tuba tugarutse mu cyitwa amakuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko. I Burundi rero ibintu byakomeye, ariko kandi rwose nyamuneka bikomeje kuba ibindi bindi, nabyo tugiye kuba twinjiramo, tugenda tubisasana, tubabwira uko situation ihagaze. Muraza kunyemera mbere yo kugira ngo twinjire muri ano makuru, nyamuneka tubanze twisuriza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, dore yuko rwose badukurikira bari muri colline Mujejuru, badukurikira bari muri colline Murangara, badukurikira bari muri colline ya Tongo, badukurikira bari muri colline ya Kinazi, badukurikira bari mu ma colline agiye atandukanye. Tubahaye ikaze mu gisagara cya Bujumbura, tubahaye ikaze by'umwihariko, tubahaye ikaze abantu badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi rwose abadukurikira bari mu gihugu cya Tanzania, Malawi ndetse na South Africa, tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Badukurikira bari muri Canada, Ububiligi ndetse n'Ubufaransa na United Kingdom, tubahaye ikaze. Tugiye kuba rero tugaruka kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugende tuba updatinga, tubabwira uko situation ihagaze. Muraza kunyemera rwose dusimbukire hano za Bujumbura, turebere hamwe iby'isimbukwa ry'urupfu rw'uwitwa Tshisekedi kugeza amagingo aya n'uwitwa General Neva. Kugeza amagingo aya amakuru avuga yuko iri joro ryakeye bari mu gihugu cy'u Burundi mu buryo bw'ubanga butari buzwi na buri wese, nyuma y'uko uwitwa General Neva avuye rwose hano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko abagabo bombi babiri baje gusimbuka urupfu. Ni nka bya bindi Imana ikinze akaboko, ibintu byari bibarangiranyeho. Uraza kumenya operasiyo y'ukuntu bari babateze icyitwa ambush y'umutamenwa. Iyi ambush ikaba yari zimwe muri ambush zari kuzandikwa no mu bitabo. Turaza kubikomozaho. Turaza kugaruka igitega, turebere hamwe iryihitanwa cyangwa se kurusimbuka kuremereye. Iri joro habaye ibitendo mwa bantu b'Imana mwe. Nimwumva mvuze ngo kurusimbuka, ihitanwa, muze kumenya yuko iri joro ibintu byari bindi bindi. Ihitanwa ry'uwitwa, ni uyu mugabo wakunze kuvuga ngo ni Reverien Ndikuryo. Uyu ni umunyamabanga mukuru wa CNDD FDD, ariko ibi navuga yuko ari ugupfa akazuka, kuko imodoka ye yarashwe icyitwa bombe, iraterurwa, yikoza mu bicu, irangije irongera isubira hasi. Ibyo rero ni bimwe mu bintu nabyo turaza gukomoza, ukamenya byinshi byinshi inyuma. Turaza kugaruka muri CNDD FDD, umenye ese abari kugambanira abangaba bari ku buyobozi ni bande? Ese bo barimo barashaka kubakorera iki kugira ngo babarangize? Turaza kuba tuyikomozaho. Turaza gukomoza kuri byinshi bigiye bitandukanye, tugende tuba updatinga gatanu kuri gatanu. Muraza kunyemera dusimbukire rwose mu mujyi wa Uvira. Bato y'Abarundi yaje kugwa gitumo, by'umwihariko intare zasarambwe zimaze kubagwa gitumo rwose, abake niyo barokotse. Ibi nabyo turaza kuba tubikomozaho. Amakuru mfite nuko rwose ngo ahitwa za Kibira ngo ibintu bimeze nabi cyane na n'ubu rwose, ku bitero byari bigabwe n'Abarundi, ngo icyitwa umuto wo ku rwego rwo hejuru, ivumbi ryatumutse. Benshi bari no kuvuga bati uko byagenda kose Uvira ni iminsi 3. Turaza kubikomozaho. Turaza kugaruka by'umwihariko hano muri ibi bice bya hano za Cibitoke, tubabwire operasiyo ko zikomeje kugenda zikorwa na bamwe mu ngabo bari mu ngabo indani mu gisirikare cy'u Burundi, ariko badakeneye by'umwihariko amacakubiri, ndetse nk'uko bakomeje kugenda babivuga, hakaba hari n'abo rwose twabashije kugenda tuvugana nabo ku murongo wa telefoni, bari kugenda batubwira yuko igisirikare cyabo kirimo amacakubiri. Ibi ngibi nibaza kutwemera, ndimo ndaganira nabo muri ano masaha, nibaza kutwemerera yuko twabakinira ijwi cyangwa se amajwi yabo mu byo twabashije kugenda tuganira nayo, turaje kugenda tuyabanagiramo, mwumve ukuntu ingabo z'Abarundi zamaze gukambya agahanga, zivuga ziti nubwo twitwa abasirikare ariko twese ntabwo twitwa abasirikare. Hari abarimo baradukandamiza bagafata imyanya ikomeye mu buyobozi, hari abarimo badukandamiza bitewe n'icyo bari cyo ndetse n'ababashyigikiye. Ibi ntabwo turi bubyemere. Isubiranamo ryaguye abagera ku 150, ubu tuvugana n'imiryango yabo ntiri bumenye yuko rwose abangaba baguye. By'umwihariko hano za Cibitoke turaza kubikomoza, kuko wasobanura ko ari iki cyabishe. Yes, turaza gusimbukira muri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugere tuba updatinga. Gitega byakomeye, ivumbi ryatumutse, bimeze bite, byifashe bite? Operasiyo ni nyinshi zakozwe, turaza kuba tubibakomozaho. Ikibuga cy'indege ubu tuvugana kiri kurindishwa batayo 1.5 by'abasirikare, noneho aba bakaba ari indani mu barinda uwitwa umukuru w'igihugu ndetse n'abasirikare barimo abakomeye, barimo uyu mugaba mukuru w'ingabo, General Prime Niyongabo. Ibi nabyo ni bimwe mu bintu byamaze kuba rwose, bimwe mu bintu byamaze kuba rwose biteza ikibazo gikomeye cyane 5 kuri 5. Rero aho turaza kuba tubikomozaho, by'umwihariko tugere tuba updatinga. Ubwo wowe utari wakora subscribe, biraza kugusaba gukora subscribe kugira ngo tugendane neza rwose nyamuneka. Twirukanse cyane rero, sindi butinde, reka duhite twinjira mu cyitwa amakuru arebana n'umutekano, politike na diporomasi. By'umwihariko duhite tugaruka gato ku kijyanye na ntuza na ku kijyanye n'iri raswa cyangwa se iri kugabwaho igitero cyatunguye benshi k'uwitwa Tshisekedi na mugenzi we w'impanga ye, General Neva. Ibi bikaba byabereye mu Bujumbura, ku muhanda neza neza werekera ahantu bita Gitega. Ibi byabaye ku isaha y'isaa 5:36. Amakuru dufite ngo abangaba bari bavuye ahitwa Bujumbura, ngo mu nama idasanzwe yari imaze kuhabera ndetse abahuje n'abakuru b'ingabo. Iyi nama ikaba yari yitabiriwe n'uwitwa General Masunzu, muramuzi, uyu ni Karundura Karabutaka, ni umu FDLR umwe w'indani. Ni inama bivugwa yuko yari yitabiriwe na General Prime Niyongabo, uyu ni umugaba w'ingabo z'u Burundi. Muri make, état major y'ingabo za FARDC ndetse na état major y'ingabo z'u Burundi bari bahuriye i Bujumbura. Ariko muri uku guhurira i Bujumbura, ngo uwitwa Tshisekedi ndetse na General Neva ngo bakaba nabo bari bahari. Ngo rero aha icyo bari bagiye kuganiraho ni ikijyanye n'umutekano hagati ku mpande zombi ugomba gukazwa, ndetse no gutekereza ku kijyanye n'umujyi wa Uvira ushobora gufatwa, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikabigirwa igahura n'ibibazo, ndetse n'igihugu cy'u Burundi kigahura n'ibibazo. Nyamuneka rero ibyo nibyo bari bagiye kwigaho, ariko muri uko kubyigaho, amakuru namaze kwakira ni uko rwose byaje kurangira n'ubundi nta kintu na kimwe kibaye icy'ukuri, kuko rwose byaje kurangira navuga yuko rwose ibintu bihinduye isura ndetse bibaye ibindi bindi, kuko imodoka yabo yaje guterurwa igana Gitega, hagati na hagati uva Gitega werekeza Bujumbura. Ayo niyo makuru dufite. Iyi modoka nubwo yaje guterurwa, amakuru dufite ngo haterwa iy'imbere y'abayobozi, ariko inyuma iza gusigara, ndetse mu by'ukuri n'imbere nta kintu yigeze iba. N'ubundi zaje gukomeza igitaraganya zihuta, birangira zirenze iyi ambush. Ariko icyo nababwira cyo, igihugu cy'u Burundi cyari giterewe rimwe kudeta n'igihugu cya RDC. Birumvikana yuko ibi ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane ndetse n'impagarara. Ngira ngo aya makuru turaza kugomeza tuyakurikirane episode by episode, kuko ngo bageze aho bagombaga kuruhukira, ngo uwitwa General Neva ngo ahita yitabaza abaganga be, ngo bitewe n'ukuntu uwitwa Tshisekedi ngo yari yahahamutse. Ngo uku guhahamuka kwe rero ngo kwari gushingiye kuba ngo ari n'umusivili, ngo kuko rwose ibintu nka biriya biturika ntabwo yari asanzwe abimenyereye. Yajyaga yumva ati biri muri Kivu y'Amajyaruguru yibereye i Kinshasa. Ubwo rero rwose kubibona nko muri metero 3, 2, birumvikana imitima yari imeze itya, ati pi pi pi, uyishyitse ku kintu gituma ubwoba wahita uturika. Rero rwose mwa bantu b'Imana, ngo bari kwitabwaho, ibintu byakomeye. Ari kuvugira ngo akigerayo ngo abwiye General Neva ati: "Iki gihugu cyanyu ntabwo gifise umutekano." General Neva aramubwira ati: "Ari twe namwe, ni bande bafite igihugu kirimo kiraba intambara zidahagarara? Twe turi kubaha umusada." Reka iyi nkuru tuyive, duhita twikomereza. Gusa icyo ugomba kumenya ni icyo, ibintu birakomeye. Tugaruke gato ahubwo ku kijyanye na CNDD FDD. Uwitwa Ndakugarika nawe biba bigize gutya biridobeje, biba biridobeje, biba bihaye ikidobya rwose. Uyu nawe ukomeje guhigwa, kuko amakuru njye namaze no kumenya nikuriye indani, uyu Ndakugarika yagerageje kuroga uwitwa Gervais Ndirakobuca bakunze nako uyu Reverien Ndikuriyo niwe washatse kuroga uyu Gervais Ndirakobuca bakunze gutaza Ndakugarika. Ibi bimaze kuba, ngabona ngo nibi. bimwishe, ndetse ngo kandi ngo akanavuga yuko ngo we ngo uyu Ndakugarika ngo afatanyije n'uwitwa General Neva, ngo nabo bari barashatse kumuroga. Amakuru rero twamaze kuvumbura atari ivumbi, ngo uyu Ndakugarika bakunze kwita Gervais Ndirakobuca, ngo kugira ngo ave ku buyobozi, by'umwihariko ave no muri CNDD FDD, ibi mu makuru twamaze kumenya ngo nuko byagizwemo uruhare by'umwihariko n'uyu generali, n'uyu Reverien Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru wa CNDD FDD. Ngo nyuma y'uko rero afashe uwitwa General Neva akamubwira yuko ngo Ndakugarika ngo na General Prime Niyongabo bashaka kumutera kudeta, ndetse mukibuka yuko uyu Ndakugarika yigeze kuvugana na General Prime Niyongabo agiye kwirukanwa, agiye no kwamburwa amapeti. Amakuru dufite rwose ngo nuko ibintu byamaze guhindura isura, ndetse ngo igihugu cy'u Burundi nyamuneka kiri ahantu habi cyane kidashobora kuza kwikura. Ibi nabyo ni bimwe mu bintu by'umwihariko bikomeje kugenda bivugwa. Ubu rero rwose ngo icyitwa guhigana Ndakugarika, nk'uko byagenda kose ngo bwire buke araza gushyira ku butaka uwitwa Reverien Ndikuriyo, uyu munyamabanga mukuru wa CNDD FDD. Ibyo ni byo bikomeje kugenda bivugwa hagati aho. Reka tugaruke gato ku bindi bigiye bitandukanye. By'umwihariko hari amakuru menshi arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tubanze turebere hamwe amakuru rwose namaze kugenda natira atariho ivumbi, by'umwihariko akaba ari amwe mu makuru akomeje kugenda avugwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye. N'ubundi ni ikijyanye na CNDD FDD ishobora kuza gusenyuka. Ngira ngo baze kutubwira iminota yenda kugira ngo hakomeje kugenda hagaragaramo ibibazo byinshi muri CNDD FDD, ndetse ni nabyo bikomeje gutuma barugana bashaka kwicana. Amakuru turimo turakira rero ngo bigendanye n'ukuntu ngo igihugu cy'u Burundi kimaze igihe ngo gihangana, kimaze igihe ngo byibura n'ibibazo bikomeye cyane, ngo kimaze igihe ngo by'umwihariko ngo kigenda rwose ngo gihura n'icyo nakita isanganya. Amakuru twamaze kwakira ngo ni uko n'ubundi CNDD FDD ishobora kuza gusenyuka, itasenyuka n'ubundi hakabavamo icyo nakita ibyitso. Ibi byitso rero ni bimwe mu bishobora gutera kudeta General Neva. Narababwiye ni kudeta zimaze gushwa mu mwaka, zimaze gushwa mu gihugu cy'u Burundi, ni kudeta nyinshi, ndetse hari n'iyo bashinza uwitwa General Guillaume Bunyoni umaze igihe kirekire muri gereza mu mwaka wa 2015. Murayibuka rwose iyo kudeta rwose yabaye mu gihugu cy'u Burundi. Ndiyo gutya indani nari ndi ahantu bita mu gisagara cya Bujumbura, ariko n'ubundi nakurikiranaga amakuru n'ubundi bijyanye n'iyo kudeta hariya kuri radiyo na televiziyo. Rwose nabaga ndiyo ndimo ndeba se situation ihagaze ite. Muribuka yuko witwa General Neva, perezida w'igihugu cy'u Burundi, yari kuzana n'indege n'ubundi muri bikorwa byo gucunga umutekano aha ngaha za Bujumbura, ariko kuko yari mu ngabo n'ubundi hariho nkuru nziza, bikaza kurangira nyamuneka indege nayo bari kuzana kubera ikoranabuhanga ry'ikirere bipfa. Nyuma yabyo rero uyu amaze gupfa nibwo uyu mugabo yahise yongera kuba yayobora, kuko aha nta myaka myinshi iciye atangiye kuyobora igihugu cy'u Burundi, kuko amaze kurya manda imwe. Ubu rero rwose nyuma y'uko agiyeho, amakuru dufite ni uko ibintu bikomeje kugenda bikara ndetse binakarata. Tuve kuri ino nkuru, by'umwihariko twikomereze, tugaruke ku kijyanye n'umutekano muke ukomeje kugenda ugaragara nanone mu bice bya za Kirundo, ibice bya za Gasorwa, ahitwa za Ruyigi. Amabariyeri, mpora mbabwira mwa bantu mw'Imana mwe, ngo amabariyeri, bariyeri ziri kuvuza ubuhuha. Izi bariyeri ngo ziriho FDLR ndetse na Wazalendo. Amakuru dufite, ndetse ngo aba basinyanye n'uwitwa General Neva ngo kuzajya biyishyura, ngo ariko ibi ngibi biciye mu baturage, kugeza aho abaturage batangiye kuvuga bati: "Usi perezida ati ni iki kintu dushobora gukora kugira ngo ubutegetsi buriho butagendera kuri demokarasi buveho?" Kandi mubyibuke neza, Red Tabara nayo ivuga yuko igomba kugaruka mu gihugu cy'u Burundi, igihugu cy'u Burundi kibarizwamo umutekano, ndetse kandi demokarasi iriho itakiriho, hariho ubutegetsi bishimiye bugendera kuri demokarasi. Ese mwari muzi ko igihugu cy'u Burundi isaha n'isaha gishobora kugwa mu icuraburindi? Ibyo ndatanga ibimenyetso byinshi mu kiganiro cya mukanya turi bukore, ndaza gutanga ibiganiro byinshi. Mumenye byinshi ku gihugu cy'u Burundi rwose bikomeje kugenda bivugwa, ariko kandi rwose nyamuneka binatangazwa muri rusange, kuko hari amakuru menshi rwose ndimo ndakira akomeje kugenda avugwa. Uretse kuba ibi rero bikomeje kugenda biba, hari n'amakuru menshi akomeje kugenda avugwa yuko rwose isaha ku isaha bishobora kuza kuba bibi cyane mu gihe Uvira nayo yaza kuba ibaye itombe. Gusa amakuru mfite ni uko Uburundi ngo buri bukore buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo Uvira itaza kuba tombe. Yes, ndabona rero dukomeje kugenda tunagana ku musozo. Ngira ngo amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Ndumva twagira gutya tukanabashimira, tugasoreza aha ngaha. Ni Moses wanyu nk'ibisanzwe kuri TV Duniani Kote. Murakoze cyane.